iyo tuvuze inyamaswa z'inkazi keshi kumva inare ingwe igisamagwe ipyisi ndetse n'ingona gusa iyo bavuze ngo inyamaswa n'inkazi babashatse kuvuga yuko irusha izindi nyamaswa ubukana amahane yuko abarindwanyi kurusha izindi muri izo nyamaswa zose zibeshejweho no guhiga zikica izindi nyamaswa ndetse n'abantu zirya inyama kuri ubu inyamaswa isi ya none ifite z'inkazi kurusha izindi zitinyitse ni inare ikaba umwami w'ishyamba hakaza ingwe ipyisi igisamagwe ndetse n'ingona impamvu zitinyitse ni uko zigira amabwenene amenyo n'urwasa runini cyane aya majwi uri kumva ameze nk'abantu bari guseka ntabwo ari bo ni ipyisi reka tubare tuvugaho mu buryo bugaragara ipyisi ijya gusa n'imbwa ariko ikagira imisusukire imiterere ijya kumera neza nk'iy'injangwe ipyisi ikabarizwa mu muryango w'inyamaswa z'inyamabere imwe mu nyamaswa zizwiho ubwenge kurusha izindi zikagira akamaro ko gusukura ibyanya zibarizwamo zigira isuku urugero n'iyo zishatse kuganga zijya kureba imyobo yazo ubusanzwe ipyisi zigabanyije mu bwoko bune butandukanye kugira ngo izi nyamaswa zerekane agace kazo zibarizwamo hagati yazo zikoresha guca imbibi zikoresheje ibinono zikifashisha ururenda ruva mu ruhago rw'inkari zarwo ziba mu miryango aho umuryango uyoborwa n'ipyisi y'ingore ikaba ariyo nini kurusha ingabo zikagira ubushobozi bwo kureba neza mu gihe cya nijoro nibwo zihiga muri aya masaha ziba zigabanyije ishyamba zarigize izaryo nta nyamaswa n'iyi n'imwe yewe habe n'intare ijya ibasha kuzitambika mu nzira mu gihe cya nijoro zihigira mu matsinda ari nyinshi ibyo byose zikabikesha ubudahangarwa buturuka ku rwasaya rwayo rukomeye ku buryo rushobora guhekenya rukashanjagura igufa rikaba ifu ibi bikayigira inyamaswa ya mbere ku butaka ifite urwasaya rukomeye kurusha izindi iyi ikaba imwe mu mpamvu intare itajya yihangara uko yishakiye kuko akenshi usanga zirwanira umuhigo nubwo waba wishwe n'intare niyo nyamaswa ijya yubaha uko intare 60% z'ibyo ipyisi zirya umuhigo uba wishwe n'izindi nyamaswa amasaha menshi yo ku manywa ziyamara ziryamye mu misenga yazo zikunze kwibera mu myobo ipyisi zikaza mu nyamaswa zikunda cyangwa zikunze guhuza ibitsina hagati yazo kenshi ipyisi y'ingabo ifite ubushobozi bwo kwimya ibigore byinshi ku munsi naho ikigore kikabyegeka amezi agera kuri 4 kikabwagura hagati y'ibibwana 2 na 3 ibi bisa nk'aho atari bya vuba aha kuko nk'abanyarwanda bagize bati ipyisi yarongoye bakabivuga mu gihe ari kuva akazuba gake karimo n'akavura gake usibye ibyo gusa iyi nyamaswa bisa nk'aho ikiremwa muntu kiyifata nk'inyamaswa idasanzwe nko mu rwanda rwa kera habagaho umuhango wo kwita izina umwana wavutse ugasanga abana babita amazina ashingiye ku nyamaswa runaka nk'iyo nyamaswa bakaba bayifata nk'imana cyangwa igitangaza muri uwo muryango rumwe mu rugero rw'amazina y'inyamaswa yitirirwa abantu ni nkanare rugwe na pyisi si mu rwanda gusa bagira iyo myumvire kuko nk'ubwoko bw'abasanje bo muri malawi kugeza n'ubu ngubu bakigendera ku muco gakondo aho bafite umugenzo bita gusasa fumbi nk'iyo umwana w'umukobwa atangiye gukura ageze mu kigero cy'ubwangavu ndetse n'umugore ukiri mutoya muri ubwo bwoko bamurongoza ipyisi ngo ni mu rwego rwo kumusukurura umwanya mwibarukiro aho abo banyamalawi bizera ko udakoze uwo mugenzo wo gusasa fumbi ngo bamurongoresha ipyisi mu rugo rwe rurangwa n'imivumo n'imyuka mibi y'abakurambere iyi pyisi si ya nyamaswa y'ishyamba ahubwo ni umusore cyangwa umugabo basanisha n'ipyisi uru rwa rundi rugero aho iyi pyisi ikiremwa muntu kifata nk'inyamaswa idasanzwe ipyisi z'ingore nizo zonyine ziba zifite inshingano yo kwita ku bibwana no kubirera iyo ikibwana kimaze hagati y'ibyumweru 2 na 6 nyina ibivanaho yabibwaguriye ikabijyana mu isenga rusange ibibwana bibwaguzwa nibura kugeza ku mezi 8 kandi bigacutswa hagati y'amezi 12 na 18 ibibwana biba bikuze ku kigero gihagije hagati y'imyaka 2 n'3 ipyisi y'ingabo iva mu muryango yavukiyemo ku myaka 2 mu gihe ipyisi y'ingore ihaguma zikagira umuvuduko kuko zishobora kwiruka kilometero 60 mu isaha ipyisi ishobora gupima ibiro biri hagati ya 40 na 60 ikareshya na santimetero 70 na 90 ikagira uburebure bungana na santimetero 95 na 66 kugeza ubu ku isi habarirwa ipyisi ziri hagati y'2027 n'2047 zikaba zigaragara ku mugabane wa Aziya na Afurika by'umwihariko Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara nko mu bihugu nka Chad
South Africa, Sudan y'Epfo, Ethiopia, Kenya, Tanzania, Botswana, Angola, Namibia, u Rwanda na Afrika y'Epfo. Zikaba zikunze kuba mu maparike, mu mikenke, mu bihuru no mu ishyamba ritari nzitane. Impyisi ikaba inyamaswa y'amakare menshi, iratinyitse. Ni henshi cyane mu duce tugize u Rwanda bivugwa yuko habaga impyisi nyinshi. Urugero ni nko ku Muhima muri Banyahe. Aha hari agace n'ubu bita mu Rwapyisi gahuza Kibagabaga na Kinyinya ndetse no mu Kabuga ka Nyarutarama. Impyisi zikagira amajwi agera kure cyane, ibyo bikazifasha mu buryo bwo guhanahana amakuru n'izindi by'umwihariko izo mu bwoko zibarizwamo. Urugero ni nk'iyo zibonye inyamaswa cyangwa zagusa inyamaswa runaka, umva uko zivuga. Ziba zisetsa ari nako ziyikoraho uruziga, naho iyo zamaze kwica umuhigo ziri kuwurya ni uko ziba zimeze. Naha dusubikiye ikiganiro cy'uyu munsi, mwakoze kubana natwe. Ndi Hakizimana Emmy, Shalom.